Nzaba nezewe, sinzongera kubabazwa n'iyi si. Nzaba nanesheje umwanzi Satani, nzaba mu mahoro iteka. Mpimbaza Uwiteka, ni Hoziyana singizwa, wankuye mu mwijima w'isi. Nzaba nezerewe ibihe bidashira. Hahirwa abazagerayo, n'ukuri barahirwa. Haranira kuzaba heza hatarangwa icyaha, tuzaba mu mahoro ibihe bidashira, dusingiza Nyiricyubahiro giheranije. Hahirwa abazagerayo, n'ukuri barahirwa. Haranira kuzaba heza hatarangwa icyaha, tuzaba mu mahoro ibihe bidashira, dusingiza Nyiricyubahiro giheranije. Ese ko tuvuga iby'icyo gihugu, tukogeza gukomera kubayo? Ese ko tuvuga tugenekereza, ese kubayo bizacura iki? Numva mfite amatsiko yo kugera mu ijuru, ndi kumwe na Yesu wanyijije. Nzaba nezerewe ibihe bidashira. Hahirwa abazagerayo, n'ukuri barahirwa. Haranira kuzaba heza hatarangwa icyaha, tuzaba mu mahoro ibihe bidashira, dusingiza Nyiricyubahiro giheranije. Hahirwa abazagerayo, n'ukuri barahirwa. Haranira kuzaba heza hatarangwa icyaha, tuzaba mu mahoro ibihe bidashira, dusingiza Nyiricyubahiro giheranije. Nyamara imvugo ntabwo ariyo ngiro, iyo nitegereje imirimo mbona inyuranye n'iy'abana b'Imana. Tureke kwiyoberanya nshuti, tuvuga ukuri tukuvanga n'ibinyoma, tureke kuvuga Yesu ku munwa, nyamara imirimo itamugaragaza. Hahirwa abazagerayo, n'ukuri barahirwa. Haranira kuzaba heza hatarangwa icyaha, tuzaba mu mahoro ibihe bidashira, dusingiza Nyiricyubahiro giheranije. Hahirwa abazagerayo, n'ukuri barahirwa. Haranira kuzaba heza hatarangwa icyaha, tuzaba mu mahoro ibihe bidashira, dusingiza Nyiricyubahiro giheranije. Hahirwa abazagerayo, n'ukuri barahirwa. Haranira kuzaba heza hatarangwa icyaha, tuzaba mu mahoro ibihe bidashira, dusingiza Nyiricyubahiro.